Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda irasaba abacuruzi kubahiriza ibiciro bishya byashyizweho ku biribwa birimo ibigori, ifu ya kawunga n'umuceri ngo kuko byashyizweho nyuma yo gusuzuma umusaruro w'ibyo biribwa uri mu gihugu. Ibiro byatangajwe mu kiganiro n'abanyamakuru nacyo cyagarukaga ku myanzuro y'inama y'abaminisitiri yaraye itangajwe. Kwizera John Patrick. Muri iki cyumweru nibwo guverinoma yashyizeho ibiciro bishya by'ibiribwa birimo umuceri, kawunga n'ibirayi. Ni icyemezo abaguzi bishimiye, ariko bamwe mu bacuruzi bagaragaza impungenge. Kuvuga ngo umuceri wageze kuri 800 urumva habaje impinduka nziza. Ibyo birayi byamanutse abari impinduka nziza. Kawunga yamanutse urumva inzara yacogora. N'umuyede ukorewe amafaranga n'umukarani wari wese ashobora kugira ibyo ahabi kamugirira umumaro bingana n'umushahara yabonye. Nk'ubu njyewe umugabo wanjye acuruza umuceri. Ejo bundi yaranguye umuceri wa kigori w'ibihumbi 2027 kiro gihagaze 1,100. Nta minsi itatu ishize abiranguye. Nimba afite imifuka 10 byibuze arayicuruza ibyumweru 2. Bamubwiye ngo ayigurishe 850. Ubwo se noneho we icyo gihombo. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Gabitsinze Jean Chrysostome avuga ko ibi biciro byashyizweho nyuma ibiganiro byahuje inzego zitandukanye zirimo abahinzi n'abacuruzi ku buryo abarebwa neza impinduka bumva neza impamvu zabyo, bityo ko abantu bose bakwiye gushyira mu bikorwa ibi biciro bishya. Ibirayi nta na TV yibaho buriya. Ibiciro twakarikiriye ibirayi ibyo birayi by'uyu munsi ntabwo ari byo yahunitse. Nta birayi muri amezi atatu ni ukuvuga ngo ngo yakoze amakosa agomba kubatwara, ariko amatimu yacu arahari, ibyo bigomba gukemuka ari naho nsaba imbaraga za buri muntu, yenda ho kugira ngo tufokasinge ku kutakoze neza tunamureke tumugire urugero, ahubwo tujye tugaragaza na benshi babikoze kandi barahari bagomba no kubyumva. Ariko ingamba ubu ngubu zo ziratandukanye kubera yuko ibihe turimo natwe ubwacu turi mu izi nzego n'ibyemezo bya nyakubahwa Perezida kubera kugira ngo iyi misoro itunganywe, namya yuko tutajya kuvuga ngo ntibizashyirwa mu bikorwa. Wabatekereza atyo yaba atangiye gucalenjinga ibintu bikomeye, nibwo byagombaga guhora bikomeye. Izozo ni kamere muntu, hari uwitabira vuba, hari uwitabira atinze, hari n'utitabira, hari n'utumva ko twebwe icyo tubana n'abanyarwanda benshi muri rusange, ari abacuruzi, ari abaguzi, ari abadandaza, bose abenshi barumva izo zaba ari kesi nkeya cyane, twasaba ko buri wese yadufasha. Isesengurwa rikorwa kugira ngo hashyirweho ibiciro bishya, Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda avuga ko rikorwa harebwa ko nta ruhande rwahura n'igihombo. Dukora isesengura kuva ku mbuto mu guhinga n'indi bitandukanye, tukageraho umuhinzi tuvuga ngo amafaranga yashyizemo n'inyungu yavanamo n'aya. Ku birayo hari umwihariko dushyiraho n'ubwoko bw'ibirayi bitandukanye, bano ku bishyimbo bibamo kuko biba bitandukanye. Ibiciro twatangaje ku rwego rw'umuhinzi ni ibiciro bireba byose ikintu yashyizemo n'icyo yakuramo nk'inyungu. Noneho uza kubirangura we tutatangaje, nawe dufitiye imibare, nawe turamubarira tukareba ahazabikora ntazabijyana. Birumvikana igihugu ntawavuga ngo urabara kuri buri gace ugezeho ugakora impuzandengo, nabyo ibyo biciro tuba tubifite tuba twayeberetse turi mwe kudukorana nabo. Aho ngaho rero niho dushyiramo noneho icyo nakwita marge hagati yo ku muhinzi no ku masoko, hagasigaramo namuha nk'urugero dufashe nka Kinigi ukareba ku muhinzi twamubariye 400. Ubu ni umuhinzi uhagarariye abandi kuko twakoze impuzandengo. Noneho twagera ku isoko tugashyiraho 360, tuba twafashe amasoko yose ashoboka, icyo aho yakigurisha kuba muranguriye n'icyo yakongeraho akagira n'inyungu avanamo. Ku kibazo cy'abacuruzi bavuga ko itangazo rishyiraho ibiciro bishya bya kawunga, umuceri n'ibirayi byasanze bafite ibyo bicuruzwa byinshi mu biko baranguye bahenzwe. Komiseri mukuru w'ikigo cy'imisoro n'amahoro RwandaTV Pascal avuga ko ibi bifite uko bisuzumwa, bityo ko ntawe ukwiye kugira urwitwazo mu gushyira mu bikorwa ibiciro bishya byashyizweho. Hari n'abashobora gushaka kubyungukira ngo bivuze gutyo, kuko uwishyuye VAT aba afite kuba yasubizwa refund iyo twabonye output yayo. Rero kubera ko dufite wenda n'itangazo rwose ahangaha dusobanukiye neza, twahise dukora itangazo ryo kubwira abantu bose bari muri ibyo biciro ushobora kuba afite stock ataragurisha kandi yaraciwe VAT arangura cyangwa se yamporta, ko baduhereza status ya stock yawe bitarenze itariki 20. Ni ukugira ngo kuko ntibabwiye rwose amakuru tuyafite yose, ariko turaje kubona ntiyaduhereza nta kavugingo twanubeshye tuyakompana nayo dufite muri sisiteme, bitube noneho tunamenya neza ninde wemerewe ko yazabona refund kubera ko yarishyuye muri gasutamo cyangwa se kubera ko yaranguye mu ruganda runaka.
Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ivuga kandi ko ibiciro by'ibishyimbo bitashyizweho kandi bikenerwa cyane. Ibi ngo byatewe n'uko umusaruro wabyo mu gihembwe cy'ihinga gishize wabaye muke biturutse ku kibazo cy'imihindagurikire y'ibihe, ku buryo muri iki gihembwe cy'ihinga ibiciro by'ibishyimbo bizarebwaho. Kwizera John Patrick, I Kigali. Televiziyo Rwanda ikomeje gukurikira. Ntabwo turahindura ingingo kuko twaganiriye n'abaturage hirya no hino, nabo baravuga icyo uko bumva ibijyanye n'irigabanuka ry'imisoro. Reka tubakurikire. Cyaturemereraga urumva ni umusoro rurihe waruhanitse, ugasanga niba ahantu warahaguze miliyoni 50 wajya bakubarira umusoro, ugasanga buri mwaka noneho wareba n'icyo ukuramo muri cya kintu ugasanga birahabanye, ukabona rutanga umusoro mwinshi kurutayo ubwo winjiza wewe. Muri make ugasanga ibiva muri ya nzu n'imisoro utanga bijya kungana, ugasanga kwishyura n'amadeni ya banki biratugoye. Ariko uyu munsi turumva ko bigiye kugenda neza, umuntu wese azajya agira nibara nawe icyo asabura kuri ya nyubako yubatse. Icyo twishimira cyane ni uko umuceri aho wari ugeze ubu ngubu wigonderwaga na bake, ariko ubwo icyo cyagabanutseho kuba iyo tebita bayikuyeho ku muceri bizatuma ujya guhaha hahaha benshi, kubera yuko bizatuma abantu bashobora guhaha mu buryo bworoshye kubera ko ibiciro byari bimeze nabi ku masoko. Ikintu twebwe biri budufasheho nuko umucuruzi ubwo bamukuriyeho umusoro ku nyungu ariwo TVA biri butworohereze twese kuzajya tujya guhaha kuko byose babikuyeho. Abacuruzi baragabanya kandi twese tugiye guhaha, cyane cyane nko kuri kawunga, imiceri, byose byari byarazamutse kandi byagabanutse pe kandi biragaragara. Yes, kuko ibiciro muri rusange byari binahenze cyane, ariko kuba bagabanyirije imisoro kuvango ku munsi niba ku munsi niba umuntu yakagombye kwakira abakiriya 5 bakagura, icyo gihe bari barabaye umwe cyangwa se mu kimwe n'uwo ugomba kuza kugura, kubera ko ibiciro bihenze akakubwira ngo azagaruka. Ibyo tukaba tubyishimira cyane kuba leta ibyo bintu yagize ikibikoraho.